aba ni abantu babiri turi kuvugaho sibyo aba nabiri turi kuvugaho noneho hano hari abandi bantu tugiye kuvugaho uyu ni ningira gutya M uyu turamugira mugira inama wabivamo Sabe uyu ni madame Sabe sibyo anyumva hano ari kazasenye ngo kubera ko ngo hari ibyagaragaye ku mbuga nkoranyambaga no baka umugabo wawe ibyo yakoze cyangwa ibyamubayeho yemere gusaba imbabazi ahanwa ajye mu ruhame bamuhanire mu ruhame ntago ari igicibwa nta kosa ritababarirwa yakoze ubutwaye hanyuma tukaba dufite umunsi umwe umugabo yigeze kubafatira hehe kuri hoteli siko bimeze nta nama bagiyemo nta kindi kintu bagiyemo kuko icyo gihe bari bagiye kubyina yabwiye umugabo ko agiye kubyina bari bakibana siko bimeze barabafashe Sabe na Ngwino barabafashe siko bimeze njye mfite uburyo nyine ndakurikira iki kiganiro nongeye kuguha ikaze ukunda gukurikirana ibiganiro bya Kura TV Show nk'ibisanzwe njye wumva kuri mikoro n'umuhungu wanyu Krista kinyamakuru cya mbere kiracyari Kura TV Show niba ukunda Kura TV Show ntukagende udakoze subscribe, like, share and comment mbere yuko dukomeza amwe mu magambo cyangwa amwe mu bantu bagiye bavuga kuri Sabe nk'uko mwatangiye mubyiyumvira abantu benshi rero bakomeje gutungurwa n'amajwi yayago cyangwa bimwe mu bintu yago yagiye avuga kuri Sabe nk'uko mwabyiyumviye murabizi ko bari bafitanye bifu yago yarari kuvuga ati Sabe ari mu bantu bazamusaba imbabazi ariko abantu benshi batangajwe n'amajwi yago yagiye ashyira hanze agenda agira inama Sabe amubwira ko birananwacitse amabere cyangwa nankaciye amabere y'umuntu akosheje nako Sara Sabe yakoze atakicara ngo asabire imbabazi ngo abantu bamwumve mbere yuko dukomeza na bimwe mu bintu Kenneth yavuze cyangwa umwe mu bantu bakora TV1 umwe mu bantu bakora kuri TV1 yitwa Kenneth na mugabo bakorana bagiye bavuga amagambo akomeye kuri ya kuri Sabe reka tubanze twumve byinshi rero bagiye batende batangaza asigaye tugende tugaruka mu kayi n'umwana w'utubazo aha ejo nabonye umuntu ngira ngo wenda ni filime ya Spider-Man ari kugira ati ha umunyamakuru umaze iminsi ugaragara Wanyandi asotse gutya akata gutya niho wabonye yego asotse imana gutya akata gutya undi mwana ati wabivamo wazabivamo ariko aba bana bakora turya dukoryo baba haya akazi bakaba ba detectives kuko gutracking umuntu ukamugira ngaye ngo rero Kenneth mwamwiyumviye Kenneth yaratangaje aravuga ati wagira ngo yari ari gutera indodo wagira ngo ni ya filime ya Spider-Man ukuntu Sabe yari ari kugenda asimbuka hariya n'abantu benshi bagiye bagenda bavuga kuri iyi nkuru cyangwa kuri aya magambo Kenneth yagiye avuga abagabo benshi cyangwa abantu benshi baba bavuga ati aho umugabo aguye undarenzaho utwatsi ariko biriya Kenneth yamukorese yarengejeho utwatsi cyangwa ni ukumushinyagurira ariko ibintu ni uko biba bimeze ibintu bya social media aba ari ibintu birebire niyo mpamvu kugeza kuri iyi sange sindemera ko uri ari Sabe kuko bagiye bafata video bamuturuka inyuma mu mugongo ukabona ko nyine irasura sha biragoye ko hari umuntu wabyemera ko ari Sabe ariko nyine niba yarakoze amabi n'amabi n'amahoro y'umunyabyaha murabizi niyo mpamvu rero video yo iba yashyizwe hanze kandi nawe nakina arabitangazaho cyane ko muri iyi minsi ameze nk'umuntu watuje wanyagiye bishatse kuvuga ko ari amabara ari we wayakoze umugore wa Sabe rero nta kindi kintu yatangaje yagiye ku rukuta rwe rwa Instagram cyangwa izindi mbuga akoresha aravuga ati mugabo wanjye nakwize era byinshi rero uri kugenda ucamo ndabizi ko ari kuguhotera ariko byose bizagira iherezo aba ubwo rero murumva ko ari ibintu byiza cyane umugore we ubwo atamuteye amabuye murabizi ko abastari bakunda kugira abagore benshi havuka nk'akabifu nka kariya ugasanga bese bakatirana ibintu bibaye birebire ariko tugenda dushimira umugore wa Sabe kabisa ko atamuteye umugongo ubona ko ibintu byose bari kumwe yamubwiye ko urugamba rwose azarurwana kandi azabinyuramo neza ibintu bikarushaho kugenda neza ikindi kintu rero gikomeje gutangaza abantu cyangwa abantu benshi bakomeje kwibazaho ni uyu mwarimu cyangwa uyu mugore witwa Clara TV Show uyu mugore Clara TV Show murabizi ko ari we wa mbere washyize amashusho ya Sabe yagiye ngo gusambanya impanga hanze
ahantu nyine ira video igicicikana murabizi ko ari uyu mugore witwa Karara TV show wayishyize hanze yongeye kugaragara ari ahantu hameze nko mu ishuri wagira ngo arabana ari kwigisha ari kugenda sobanura abana ari kugenda bereka ibintu byinshi bigiye bitandukanye avuga ati uyu ni Sabe amugiranya n'umugore ngo amutije kamera ibintu byinshi cyane ngiye kugenda ncishamo video kugira ngo mwirebere wicyo ngusaba no kugikurikirana ibiganiro bya Kura TV show utagira nakantu na gatucikwa kugira ngo ugirusheho gusobanukirwa akantu kandi nabatindiye rero reka kireyo mu iyi video asige dukomeze mu kanya yamutije kamera amutiza kamera nkuko umutiza kamera Sabe afite urugo birashoboka ko yaganirije umugore akamubwira ati ndashaka gutiza bari abana kamera nabonye nta kamera bafite ngaye ngukore mu mwabyiyumviye abantu bakomeje kwibaza ati se uyu nguyu Karara TV show we yaje ati arapfiki na Sabe ni ibintu byinshi bari kugenda bawiwisa ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bagenda bavuga ati umu ex we cyangwa yaramusabye aramwima cyangwa ari ibintu byinshi nyine bari kugenda bavuga ku mbuga nkoranyambaga gusa nyine na wamenya ikintu bari gupfa na wamenya niba nira video neza ko ari Sabe cyane ko Sabe nta kintu aratangaza kuri iyi video bamushyize hanze urabona ko ibintu byose ukora wishe nyamara ari abantu baba bakureba bya bindi abanyarwanda bagenda bavuga ati ubu babonwa nuhagaze niyo mpamvu rero ugomba kwigengesera mu byukora byose ukajya uvuga ati uko byagenda kose hari umuntu uri kundeba kabisa ni inkuru ikishamaje kandi te amatsiko cyane niyo nkuru iri kugenda ivugwa cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda habanje kuvuga ibintu bya yagotuzi ngo nibizavaho tuvuga ati ibintu byago bizarangira gute ariko mwabyiyumviye inama bari kugenda bagira Sabe nibyo bintu muri kugenda mwumva kabisa abantu benshi bakomeje kwibaza ati uyu muntu uyu Karara TV show agamije iki kabisa nkaho abantu benshi bamumenye kubera iyi kese ya Sabe keretse nkatwe dusanzwe turi abanyamakuru cyane twe dusanzwe tumuzi ariko aravuzwe cyane muri iyi minsi cyane ko ari we wagiye ushyira Sabe hanze reka nongere nkomeze mwifuriza ibihe byiza nkomeza kukwibutsa gukora subscribe like share and comment kuri Kora TV show dukomeze twumva iyi video ya Karara ibintu yari ari kugenda avuga muri iri shuri asigaye twongere kugaruka mu kanya fashe Sabe na ngwino barabafashe siko bimeze Ye mfite uburyo nyine udakurikiye ikiganiro udakurikiye hano ntabwo ndi bujye nandika ngo barabafashe Bamaze kubafata mbivuzeho Mbere nabivuzeho kubera ukuntu nari nababaye sibyo nta gahunda nari mfite yindi ariko kubera ukuntu bari bambabaje mbivugaho kuko ari byo bintu ibintu bikomeje kugora nangaye nguko rero Karara TV show yajaje reka dukomeze twumva bimwe mu bindi bintu yakomeje kuvuga dukomeze mu kanya kwa kundi arongera arasinyara ari nabyo bintu navuze barongera babafatiye hehe kwa mukuru wa Germaine nako wa ngwino nde buretse gato uyu nguyu ni Germaine Aha ngaye ngukorera abantu bumiwe bose batanga bavuga ati umuntu asigafata ikaramu cyangwa agafata marker akagenda agategura neza kugyango akunda se banyigusa akunda se by'umuntu gusa abantu bose bumiwe kabisa Karara TV show ni wamenya iki nari kugenda ashaka Nje umvaga kuri mikoro rero n'umuhungu wanyu Kristo ya kinyamakuru cy'amere cyaracyari kuri TV show amakuru menshi turajya dukomeza kumenya turajya tuza ati abagezeho gatanu kuri gatanu niba ukunda kuri TV show nukagenda udakoze like share and comment nje ndi Kristo wowe urinde byandike muri comment ciao